Hello, hello, hello guys, twongeye twagarutse kuri rya torero ry'i Nazareti rya MM TV. Rwose dukomeje kubashimira kubana natwe ku bintu mukomeje kutwereka by'urukundo. Twabonye za comment zanyu, za subscribe na share, kandi mwaba mukomerezaho iyo rythme nyine murimo ariyo mukomerezaho. Rwose kiradushimisha, mufite network gutya ntihaye ruhikatika. Turabongeye kandi kubiyegereza hano ku kiganiro cyacu. Ku mazina ni yayandi asanzwe, njye banyita Furaha Aime, nkaba umukobwa w'Abasegege, nkaba umudamu w'Abarundi b'Abongera, ndi umumama w'abana bane n'umugabo umwe kuko mubizi. Ya, nkaba ntuye mu gihugu cy'i Nairobi, ahantu bita Kayole Inyamavira. Rero uyu munsi ezokende konginda eindaka amagambo mutarumva ikiganiro. Hari wenda benshi bakomeje kwibaza ngo ese amangara azouta wapi, azokende wapi, ringara riko rirava rikaja hehe? None uyu munsi mfite umutumirwa noneho uri vrai show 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 show, araje abumvise. Ewana, uyu mutumirwa noneho mfite ni umutumirwa w'akataraboneka, ababwira indo n'indo. Naje ni nkaho mfite amatsiko yo kumva iyo indo n'indo, izo nkuru, nka kwa kundi iwacu ruguru umuntu yakaza aba nkushika avuye nk'ibuvira, umuhana wose ukamukoka, akamatangira uko yamanutse n'ukuntu yasubiye kandi kugaruka. Izo nkuru nizo tugiye kumva. Ndabiyegereje mwese, mwama muguma aho ngaho nyine muri, ntimuje pembeni. Uwari kucumba yamagira vuba vuba kabirandure, aza ategere mpuru yaha tugiye gutegera. Rero ngiye kwiyegereza umutumirwa wacu atubwire mpuru yaha y'amakuru y'urugenzi, nimba yarabaye touriste, I don't know, niwe uza kuza kubitubwira. Karibu umutumirwa wacu, karibu, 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 karibu. Mbote yaya. Mbote yaya. Boni. Calme. Sikoyo ndenge na bengisi yo awa, nabandi koyoka ndenge nini ozoloba mangala, nakomi komituna mangala oyo eutaka wapi? Abantu bakibaze se iriringara uriya mwana aza avuga mu muhana, ko abana b'Abanyamurenge tutabaziho iringara. None se uriya yigeze kuba PMF mu gisirikare? Se abazimu bashe, yoba se yarigeze kuba mukakatanyama? Twegege iwacu abana b'Abanyamurenge ga ntaho tuzi iringara cyangwa inana. Bakatanyama bo barabazi, ariko se noneho kuvuga ngo umwana w'Umunyamurenge ukiri muto ya mplisi nkawe ngo yama avuga iringara rya rindi tena rya ndani kabisa, eh? Neti mwana ya Equateur. None rero turashaka kumenya ese iri ringara uzuvuga, uri umwana w'umusirikare se mu kankokolo kuna na Kinshasa to wapi? Uze kutuexplica neza, utubwire, ubwire abadukurikiranye babashe kumenya uwo uriwe. Niyo mpamvu uyu munsi naguhamagaye ahangaha kugira ngo ubanze wibwire abashuti bacu badukunda ba MM TV, kugira ngo udusobanurire neza. Ngaho karibu. Murakoze cyane. Amazina yanje nitwa Gikundiro Aime. Ku bambonye ubwa mbere hano kuri MM TV, amazina ni ayo ngayo kabisa. Nkaba ndi umudamu, ndubatse, ntabwo ndi single, nkaba nuganye imbeho hano muri Kenya. Habaga n'imbeho nyinshi cyane. Ntabwo ari kama mulungu. Nuko kabisa, murakoze cyane. Rero urakoze kwibwira abantu, mwumvishije kuko amazina ni Gikundiro Aime. Rero icyo twashakaga kumenya kwari ukugira ngo udusobanurire iri ringara turimo kumva ryahihitanye hano muri quartier hano i Nairobi. Ni Igiswahili n'Icyongereza kwenda mbere, ariko noneho wowe washika ku kibanda bikabanza bikagucanga, ukabwira abanyagihugu iringara, noneho bakazababaza ati: "Mbona ule msichana anaongeanga ile lugha ya Kikongo, ni lugha gani jamani?" Noneho bakabyibazaho, abandi Banyamurenge nabo bikabacanga. Iryo ringara woba wararimenyeye hehe? Ubanza ubwira abandi bantu, kuko hari n'ahandi hantu nigeze kumva baba bakuvuga ngo umuntu ngo wageze ngo. Ngo Bakongo ku mupaka wa Kongo na Angola, Mwanda kuri ruriya ruzi, ese ni rwa Océan cyangwa? Océan Atlantique. Ngahe nyumvira noneho umwana mutoya nkawe ngo ugeze muri za océan, twakaza twiga muri za géographie na za histoire, ngo wewe muri iyo myaka yawe warakandagiye abasirikare ga nibo bagendaga gutyo. None se wowe nibyo twaje gakubwira hano, abantu bacu kibara kwibazaho uri umuntu ukivuga iriringaruka barageze iyo hose ikantaraga ngaho njyewe mpumve. None se wari ushaka kukubwira ukuntu nahageze, ukuntu navuye iwacu ukagera i Kinshasa? Nibyo wari ushaka kumenya? Aho nyine. Aho noneho nawe uza wumva amakuru. Nza numva amakuru. Noneho uraprofise kugira ngo uyumve uyu munsi. Neza cyane. Kandi amatwi ni yose. Ko mbona bitoroshera? Aya nyine birakoroha. Birasaba kubanza kuririmba indirimbo iri ku mutima waje kugira ngo tubone kumvikana Aleluya Yesu. muri ibyo bintu ugiye kumbaza, Ngaho. kubera yuko Umwanya ni uwawe. ugiye kunyibutsa indege kandi. Ese yewe, mbanze nkubaze nyine ako kantu aho wari ugeze ndaguciye mu ijambo. Indege umunsi wa mbere wayuriyemo yari imeze gute? Umwana wari uvuye ruguru mu nkango, ni gute wama uvuga ngo ni indege se mwagendeyemo nyine uko wari ubivuze, wisanze gute uri muri iyo ndege? Uko wowe wari kubibona gute? Yewe, ntabwo nari mvuye mu nkango, ntabwo nakuriye mu nkango. Ahubwo aho nari mvuye kuri Goma. Hariya niho neza, hariya twakuriye, hariya kuri Goma. Nahoga mu nkango. Niho kavukire. Niho kavukire. N'izindi story twumva nk'abandi bose. Ariko ahantu twabaye nk'abakurira ni kuri Goma. Ni kuri Goma ga nari mvuye. Yewe, uku nguku ugiye kunshyira muri network kandi yo gutekereza uburyo bw'indege. Nama numva kandi ya ndege neza ukuntu ugenda wika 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 wika. Umva rero nkubwire. Umunsi wa mbere nuriye indege, ni nkampuru yaha. Cyangwa urabanza uririmbe ka karirimbo wari ugiye gufashwa. Oya, ndakaririmba neza ngiye Wikije iyo nkuru y'indege, uracyari ko wumvikije. Oya. Isibo Ndakaririmbira mu ndege. Ni mu ndege. Ndakaririmbira mu ndege kuki waba ngo nikaririmbire ngihanurira ibato? Ngaho. Mana yanjye. Umwanya ni uwawe, mama. Kubwira. Navuye kuri Goma. Kumva isimu irambwiye ati: "Mwana w'iwacu, uva aho ngaho kuri Goma, haguruka, ngwino uje kwigira hehe? I Kinshasa." I Kinshasa gusa hafi. I Kinshasa. Ukuti wonjana aho ku mwisho wa Kongo Mana kugira ngo yanjye. Kongo nyine nyizengurukemo, nyine nyizengurukemo. Mba nduriye canot rapide. Abatazi ga canot rapide? Ni iki se wagashywa? Canot rapide, muzagende kuri muzasearchinge canot rapide, abantu muri Wowe Kenya. Kuko dusobanura ni akantu kika kagakorwa gute se? Ni akantu nyine kaza kagenda vuba vuba cyane. Kakagendera n'imodoka se ni? Oya, kagendera mu mazi. Ha? Kadatinza abantu. Mu mazi. Mu mazi, ngo umugenzi abe yabura n'amazi yo kunywa. Umuntu aguhamagaje nk'amazi. Ka canot rapide mbega gahita Ka canot rapide gahita kirukanka. Mbafashe ka canot rapide kakanshikije i Bukavu. Canot rapide inshikije i Bukavu, ndavuga ati singarukire i Bukavu gusa. Mbafashe akamodoka kaba karanjanye kansikije ku kibuga cy'indege cy'i Bukavu bita i Kavumu. Ngeze i Kavumu, nateye intambwe zibiri, ndeba indege ukuntu zicaye aho ngaho zindindiriye. Yewe, si byari ibintu! Ndeba ukuntu abantu bashashanye, bicaye, bahagaze ngo si umwana Ngo uzamurijwe, Ndeba ukuntu abantu bapfuye kundangiza. Mbona abantu bahagurutse bashashanye. Aho ni hehe? Aho ngaho ni i Kavumu ga. Naho ga jewe nari mvuye kuri Goma ntaramenyera, tukiraba. Bawuta. Bawuta. Ndareba ati mana yanjye, barashashanye, banzaniye utuzi, banzaniye utujuice, mbona nyine bahagurutse nyine. Wabaye umupilote muri makeya cyangwa umuhôtesse? Oya, nabaye Kuri kanga umuhôtesse. wabaye umuntu wo gutwara indege. Gutwara indege. Ndabwira ati mumbabare, sinatwara indege, naje gutwarwa mu indege, ntabwo naje gutwara abantu. Kuko mama mumfata, mama mumpakeya ntisanzwe. Mwamupake iyi keya. Itarangirira mu ndege mwa bantu mwe. Cyangwa kindaja kuba nyakwigendera. Ndaja kuba nyakwigendera. Ukuntu mpambabona mwamumpeza izi keya si izisanzwe. Ndicaye, banakirije utuntu nyine nk'utwo ngutwo, barahagurutse, abapolisi, abasirikare, ibiki, kurumva nawe ibintu byari bishushe, bimeze neza. Mba ndicaye aho ngaho, barampagurukije, ninjiye mu ndege, maze noneho gutibuka neza gutya mu ndege. Mana ya Isiraheli, habamwo udukobwa tuza dusakuza, tugasa noneho dutera urusaku, dusakuze gutya. Ndavuze ati: "Mana yaje." Bazavuga, bavuga uturimi dutandukanye, barasakuza, bagira gute, barahinda, karahinda, ka gakobwa kaza gahinda mu ndege. Kavuga se ukamenya ngo kavuze? Kavuga se menya ibyo kavuze, ngavuga ati: "Se karavuga se ngo tugiye gupfa? Mana we, ese tugiye kugira gute?" Narunguruka mu ndege gutya, nareba hasi ngavuga ati: "Nta rupfu ruruta." Ukabona ntaho uri buce ngo nanone. Ntaho ndi buce. Kandi ukabona none aho ntaho uca. Kandi nareba mu ntaho uri ndege buce. Naho ukareba ka gakobwa byakomeye. Mana. Kandi nareba mu ijuru naho twegeranye. Ukabona se warigezemo. Kubera ko nari aho nari hafi naho Ni mu hari hafi. ijuru. Ni mu ijuru. Noneho muri make indege yegereye ijuru ku Mana. Yegereye Wagera ijuru. nta Noneho pasiporo. naho narebaga kwinjira mu Mu ijuru, ijuru kavuga ati: "Ese Mana, uko ngiye Uruki. Ngiye uruki, ngiye bitagwe jewe nari nabo kuja mu ijuru aka kanya, uko wandetse byibura ukareka ko wari wasezeranyije uko ndi buje Kinshasa, none kandi ngiye gute mu ijuru?" Kandi nareba no hasi nayo nkabona naho birankomeranye. Ariko yewe, noneho Bwira uransekeje. umukobwa ngo nahindure amasengesho. Wa mukobwa we, hindura amasengesho. Hindura imvugo wavuga. Hindura iyo mvugo. Njye Subira basi. sindanyumva. Nimba ubonye utakigiki None se aho ndasobanukiwe. Nimba ubonye uko utakigiye Kinshasa, subira kandi uhindure imvugo, iyo ndege isubire Isubize ingoma. Isubize Goma aho ari bukava aho nari mvuye. Wa mukobwa we, wambabariye uko mba mbona urugezi rwo kuja i Kinshasa rusa nkaho rupfaye. Rugupfanye, none ukamubona ngo ijuru, yewe n'ukuntu abantu baharanira ijuru, wowe ukabona Ikinshasa ariho Oya, hatajya ijuru. Ijuru ryari ryiza, ariko naza ndigenda ngo vuba. Wari kurigendamo. Naza ndije ngo vuba, sinari niteguye. Ndamubwira ati: "Yewe, banza ureke maze nitegure, maze nitunganye, nasize iwacu nitunganyije." Cyangwa turagera muri capitale, reka mbanze ngende mparunguruke. None waretse nkagera muri capitale nkabona kugenda mu ijuru. Ukazabona kunyijanira. Ndavuga ati: "Uyu yamaka Akataza. Noneho yakataza." Ndavuga ati: "Reka ndirimbe indirimbo, reka nkuririmbe indirimbo." Indirimbo Naririmbye. Waririmbye. Ako kanya amatekereza indirimbo ya Remoroto, ndaririmba. Wari uyizi se uriya mu ngara cyangwa akazi? Ariko Goma nabo Oya, bazaririmba amangara rimwe na rimwe. Ariko ga nari n'umuririmbyi, nuko baza bambonera bandyamiye. Uzi yuko hano bandyamiye mu rusengero nsengeramo? Uzi ko bandyamiye batari batari muri uru rusengero? Batari bazi yuko nari umuririmbyi. Muraba mwumva abakondigiteri b'iryo Yewe, kanisa. Muzambabarire umunsi ubwo Mwaryamiye umuririmbyi ubwo ukomeye. Barandyamiye, noneho nari umuririmbyi duhunge, ijwi rya maripote ryama rigendana n'ubuhunzi naryo. Impano Rirapoteye. Iragira. Iragenda, ariko iyo tudahunga ngo dukomeze tugume iwacu. Ubu nyine nawe uba uri umuntu ngo Abayisiraheli mbonye. Ka Israel bakabaganza Nibwo naho ubu nyine ho ndaririmba byibura nkandutira. Niko rwego none. Aka kanya ko ndaririmba byibura nkandutira. None se ndutirana Kabaganza? Hari ukuntu Ninde? batandukanye. Baratandukanye. Urumva Kabaganza niwe watangiye mbere, ndutira nyine nawe arakurikira. Urumva byibura nogerera. Ndutiraga aracyafite uturaso dushyushye n'ijwi riracyagororotse. Iracyaho, naje ga ndacyari umwana mutoya kandi naje Riracyahagaze. Riracyahagaze neza, nshobora kuririmba nyine nkaba nkandutira byibura muri uyu mwanya. Nyabuna. Naho Nyabuna. kera nari nkakabaganza, icyo gihe rwose tutarahunga. Bareke kuryamira impano yawe muri Reka ubwo buryo. ndirimbe indirimbo naririmbye ako kanya. Nkunde. Yari iyo gusezera se, wavuga ko urupfu rwabaye Uwo hafi? mukobwa nyine yarasakuje, mbona nyine Ibintu byabaye. Byakomeje, ibintu byakomeye gukomera cyane. Ndavuga ati: "Reka naje mpindure imvugo yo kujaga mu ijuru." Ukora amaganya kamwe ya Yeremiya. Ndavuga ati: "Reka mpindure ga." Ko ndabona iwacu yanze guhindukiza indege, kandi nkabona n'iwacu mu ndege nawe yanze guhindukiza amagambo. Ndavuga ati reka gaje yo mpindukiza isengesho ryo kumujyana mu ijuru. Wari wenyine se, Munyamurenge, muri iyo ndege? Nta ni jewe jenyine, nari ndi kumwe n'abandi Mana mu yanjye! ndege. Ndavuga ati reka mpindukizaga nanone ko ariho negereye mu ijuru, rekaga nanone ndirimbe. Ndirimbe ninjire mu ijuru bitangoye. Mba ndaririmbye, ariko yewe umva nkubwire, ngega kuririmba kandi ngakomezaga ngafashwaga, ukabona ukuboko Uzaba ugiye kwandika amandiko. Ukabona ukuboko kurajugumiye gutya, wamuzana ikaramu n'ikaratasi. Ubwira se ko n'uyihabwa uzihabwa? Kandi iza nyihabwa, kandi nudashobora gusobanura ayo mandiko. Aya yo uzayashyira bishop wo muri ririya kanisa rya Nazareti. Kubera ko aba bandi ntibifashe. Ntibifashe. Nawe uzayirijane muri ririya torero rindi basobanurira ayo mandiko icyo avuga. Mana yanjye! Reka mba nkuririmba indirimbo ako kanya nayo. Agakaratasi n'ikaramu, ndumva uyu muntu yabaye ubona ukuboko gusa kurajugumye, wegereza ibintu hano. Ese ubundi wari wabigendanye? Ndabwira cameraman ari utwicaye imbere, uramfashe iyo karatasi. Ndaba nandika gutya gutya hano ku mwenda, uba witegura kukwirukanka kuzana agakaramu, kubera ko tuwari uzi yuko ngira uwo mwuka. Sinari mbizi kuko ujya umenya izo mpano zose. Reka nko kuririmba ako karirimbo naririmbye ako kanya nari nicaye mu ndege kugira ngo mbone ukuntu ninjira mu ijuru. Nararirimbye, ndavuga na nyabonge nalokumulokola masiya boyolino bana ezanguya epai biso bomoyo zali yo zali kolo nyonso efukama na kombo nayo. Ubwo nama numva mporotse. Ntange naje gufashwa. Noneho iyo ndirimbo Imana yamituma indege igenda muri kapitali. Ukirimba iyo ndirimbo gutya. Imana yahise ihindura pilote kumujana kuko ikibuga cy'indege cya ako kanya wisanga Njiri. Pilote yahise agenda neza, nta problème, nta kerere. Wa mukobwa aragenda arajejeka, ndagenda ndashika muri kapitali. Narashitse gutya nkicururuka buke ku kibuga cy'indege, ni amasanga abantu baje kuntega, musaza wanjye heyiwe hafi na Kabira. Uzi ko na ba Kabira bose baba batabanye. Baba hafi gutya, yari akiri perezida, bakiri aho ngaho hafi gutya nyine n'abandindiriye. Maye wanje! Yari wabaye umuntu ukomeye. Ukomeye cyane. Waririmbye indirimbo yose akamaha ageuza inzira. Yama ageuza inzira, nawe umukobwa araceceka, tugera muri kapitale. Kurumva nyine musaza wanje yari ari aho ngaho n'abasirikare na ba Kabira bose bari aho ngaho hafi nyine, bafata akantu babamwa nyine, kurumva nawe urabyumva. Nakafata kabaride. Kabaride. Kamwe katabuza umukristo kuja mu ijoro, ngakajya wa mupasiteri yarayavuze. Uko ngubwo tuba tugeze gute, twinjiye mu yindi modoka, tuba turagiye hehe? Kwa minisitiri. Minisitiri kahese? Ni minisitiri wari inshuti ya musaza wanjye w'i Kinshasa, izina ry'iyo Titumuvuze. Titumuvuze, ntidushaka kubera umutekano wiwe, dushaka kumuvuga. Turagiye muri urwo rugo, musaza wanjye barakomeje aja muri hoteli, njewe ndara muri urwo rugo nk'iminsi nkingahe, nk'itatu, nkiyanduhuka umuruho wa ya ndege. Wa ya ndege. Ya ndege yari yakugizeho ububasha. Yari yangizeho ububasha. Ndarangije ga ndicaye aho ngaho iminsi 3, musaza wanje ati tukagendaga Bakongo, ya ndege kandi. Mana yanje, ya ndege kandi. Ya ndege kandi. Noneho yaza bavuga ngo indege, kama numva tremblement de kashukuma kiruko uko mbigenza, ndavuga ati noneho indirimbo ndi buririmbire muri iriya ndege ni itarigezwe kuririmbwa. Itarigezwe kuririmbwa imurenge hose. Tuba twuriye tugeze ku kibuga cy'indege kandi cyo kuja hehe? Bakongo. Tururiye indege, tumaze kurira gutya. Nibwo rugenzi mwagizega rwo kuja Bakongo. Bakongo. Imaye wanje! Ubwo ngubwo mfashe urugenzi rwo kurira ya ndege kandi tugeze mu ndege, noneho nama mbona ibintu, ibicu, amabuye, uzi ko no mu kirere haba amabuye. Uzi uko biriya bicu byose naze None se yari kigenda igongagonga? Nazafungura idirisha nkavuga ati reka nkore ku ibuye rimwe. Ku gacu gutya ko nza mbibubona ndi hasi, reka noneho mbikoreho numva bwire gutya, Ukaza wumva ibintu byabaye ibindi. Ibintu byabaye ibindi. Ndangije gutya turagenda, ndavuga ati se nsubire ntere se ya ndirimbo ko ari ifite amayerekeo yose? Ya mituma ya tugenda mituma tugashika. Tugenda tugashikaho aho twatuje. Musaza wacu ati se byagenze gute? Ko mpambona Ki ndumva ugihe mu munezero. Nama numva wa mukobwa araje aradusevinze, kandi yo mu ndege yamatangira kandi zandi indege yamita network. Navuga ati nje namaze kumenya nanje network yanje aho ruzingi, nama nongera kandi yandiri lobongi na lokumu yovandi na bisika bileki na kembo kolo na bolingo nyonso yo nde Nzambe na nguya mokokisi na bilaka kembeza yayo zuwa lokumu kolo yapfuye kwitsa iyo ndirimbo gutyo. Wisanga uri ku kibuga Nama cya nisanga Bakongo. Ndi ku kibuga cya Bakongo neza gutya. None iyo ndirimbo se ivuga gute? Ngishika gutya niko Bakongo. Ifite amaherekezo. Ifite amaherekezo yose, uzagende dukore practice y'iyo ndirimbo. Ndabonye ngo tuzoyishyira no mu nani yo gusengera za processus ndumva ihaye ridura. Nama dutibuka gutya, tumaze gutibuka gutya neza gutya, noneho namasanga ba minisitiri bande bashashanye bahagurutse. Mushiki wa Babuze iyo koroneri. bakwigwa. Mushiki wa koroneri yaje, umwana w'Imurenge yaje yashyitse muri Bakongo. Ese uyu nguyu noneho ni umuzungu w'Abanyamurenge, niki cyaje hano muri Bakongo? Bama bagira ihungabana, barahaguruka. Umwana w'umukobwa. Timwigire mwigire, bigezayo bakata inyama. Urabizi ukuntu bakata inyama. Baza bafite bishongereza. Baza bishongereza, bafite na harufu na harufu mbaya, bagomeza bigezayo bakata inyama ngo mbone aho byibura no kuruhukira. Buhumekera. Nahumekera, babigije ngo mbona kugira gute kururuka mu ndege. Turagiye ga bashize mu modoka, bakata inyama bari bagumye kuzenguruka ngo bafite akajagari kajya ko muri Kongo, ibintu byose mbona babigije, mbona aho nururukira. Twankubise muki mu modoka, tugiye hehe? Tugiye no mu rugo. Tushike mu rugo noneho ibitangaza, sanga neza neza ikaritsiye yose. None iyo karitsiye yari ituyemo, iyo ni ikaritsiye gusa y'abakuru, y'abakuru gusa. Haba ikaritsiye ya ba liyetena, hakaba ikaritsiye ya ba generale n'aba koroneri, hakaba ikaritsiye Mbega quartier des offices. Buri karitsiye, noneho ikaritsiye ganahitiyemo nawe urayumva. Muri quartier office. Ni amasanga abagore b'abofisiye bose, abana babo abakobwa Bakwiteguye bose. Baranyiteguye bose, bahagurutse. Bari babaye nkanje. Abagore bari bakenyeye za siperi, abakobwa bari bambaye ya myenda ya yindi ya Kinshasa, bazayita gute ya yindi? Iyihe? Bene iyi myenda nyine y'abantu bakomakomeye. Abana Yiyubashye. b'abakobwa yiyubashye, abana b'abakobwa bakubisemwo, abana nabo bakubisemwo inkweto, bagira gute, nsanga inzu yabaye gusa abantu bose bazabura aho bicara. Ndababwira ati none uku nguku ni jewe gusa mwiteguye? Njyewe umwana uvuye kuri Goma? Tiye ayo uyu mwana usa gutya. Jewe wari kurangatera akaririmbo mu ndege. Mu ndege. Aribwo bwa mbere. Aribwo bwa mbere. Ubwo Ah, nije mwikanze. Ti none uyu Muri wewega. Uyu mwana usa gutya waje muri aba ngaba bakatanyama, wawugira izuru rikava hano Ariko Mana yanjye, turizoro. rikagera ahangaha, none wowe n'umwana izuru ryariva hano rikaba nk'iryogera hariya. Nibwo bwa mbere tubonye umuntu umwana w'umukobwa ufite izuru nk'iri ngiri. Birabatangaza. Ndavuga ati si izuru si irisanzwe, uko si iri ngiri ry'abandi bose, tirisi risanzwe hano muri Bakongo, tirisanzwe, twabonye irindi ridasanzwe. Uba wisanze mweza muri Bakongo. Turariye, turamwoye. Niko ibihe biryo bibayo? Ibihe? Habaho ibiryo, apana amadesu, urabona hano nyine. Muza murya ibishyimbo, mukarya za sukuma, za spinach. Ibo ibishyimbo iriya birahenze cyane, bakongo bazapimisha ku tuveri ibishyimbo. Nibaze. Noneho umunsi mwariye ibishyimbo, muba muri Mugasa abakire, n'abariye muba muri abantu batunze cyane, kuko twebwe hano ibishyimbo bihendutse, noneho ibindi bintu nabyo bigahenda. Ibi bishyimbo birahenze. Nk'isamaki nizo mbona ziheza hano. Amasamaki, amatomusone, inyama Iriya nibyo z'inkoko. Byabahagayo. Nibyo byahabaga cyane, nibyo bakoreshaga. Ibintu Ko mwaba nk'ibyo. Za sukuma. Mwaba Dutahe mu gihugu wa za sukuma. cyacu, ko murumva kuko iriya ari iwabo Mutahe, mutahe. w'imboga. Mutahe ibintu byo kwirirwa bapimisha ibishyimbo ntibabizi. Baza batsa imbabura, baba bafite amaresho batekeraho, bagira umuriro wa 24 sur 24. Atari uyu wo kugura. Atari uyu nguyu wo kugura wacu, iwe urahahora gusa. Tugira ubutunzi Bwihariye. bwakomeye muri Congo. Uko wageze neza no muri ose muri rwaruzi neza. Banze reke, ubwo ngubwo baranyakiriye, ndariye, ndaryamye. Bukeye gutya mu gitondo baba bankubise hehe? Mu modoka, ati tukaja hehe? Kuri Oseya. Ndashyitse kuri Oseya. Nawe aho wanje. Mbese kuri embouchure du fleuve Congo, aho Oseya na embouchure bihurira. Bihurira. Ndahageze, nkihagera ndavuga ati none aha niho naje gupfira. Nararebye gutya. Haba hameze gute? Haba hacecetse, nta mazi azatemba, ntaki, haba hacecetse gusa gusa, nta movement biri aho hantu. Haba harinzwe, ariko hari abasirikare baharindaga, ntuzi upfaga kwambuka hagera ngo urahinjira. Wega nk'umwana wo kwa koronere byari bikoroheye? Byari binyoroheye, ariko nk'undi utari wo kwa koroneri ntabwo byari bimworoheye. Kuranyumva? Ntabwo byari bimworoheye kuvuga ngo ahagere, kurumva ni audience nini cyane, ariko njyewe ga twari turi kumwe ga n'abantu bakomakomeye. Wicara kuri wa musenyi. Abasirikare bari nyine, kurumva nawe ukuntu byari bimeze. Urinzwe. Twari turinzwe, turi kumwe ga n'abakuru. Muja Nari kurya ndinzwe. isamaki zo muri yose. Turazirya babo, isamaki bayikora mu mazi ako kanya ugahita uyirya, atari bya bindi ushyira muri Zagize iminsi muri firigo. Muri firigo. Ni ikintu bakuye mu mazi aka kanya ugahita ugira. Nari umuntu undangije ga turatahaga, turasubira mu rugo, nabamenyera ubwo buzima. Iringaraga nawe gawa. Noneho aho mbaza kwanza dusubiye inyuma, ntiwashitse ngo ube compliqué, kuko iriya ni iringara ngira ngo bavuga ni Kibakongo se cyangwa ni kirimi nyabaki bazavuga? Kurumva Buriya Bakongo bakoresha indimi kurumva Bakongo indimi bakoresha Igifaransa, bakoresha Igikongo nyine. Iki Gikongo tuba tuvuga ngo Igikongo, Abakongo, Igikongo nyine cya Bakongo nicyo bakoresha, bagakoresha n'Iringara. Kurumva ni ku mupaka wa wa Angola na Kongo, ni nk'Igisenyi na Goma. Na Goma. Mbese nabo Abanyangora ni benshi cyane muri uwo Bakoresha muhana. Portugal se? Bagakoresha n'igipolitiki. Okay. Yewe, ndumva waragize urugenzi, ni nka Cyane. rwa rundi rw'abazungu bazavira iwabo bakaza ngo baje gukora ba mukerarugendo, niko bazabita. Nawe ndumva aribwo wari wagize. Cyane rwose. Aho Kurumva, umuntu agera mu ndege. Ni isafari nini cyane. Eh? Ndashobora kuvuga ngo uyu munsi tuyirangize, tuzakomeza tuyivuga Mana yanjye! kugeza aho tuzayirangiriza. Ku buryo wisanze neza mu ndege, ukabona birarangiye, ukamubwira Imana ataho kuvuga ngo njane ubu nyine mu ijuru, kandi ariryo mpamvu nari nyegereye. Ureke nitunganye. Katuzimo indege. Cyangwa se ureke maze nitunganye. Igatuma uririmba n'akaririmbo k'iringara kakakuzamo, ugafashwa. Ngafashwa. Ntibyari byoroshye, bantu yangu. Bivuga ko indege izitera ihungabanya. Kurumva ko umuntu uyigendemwo bwa mbere, bazatubwire abantu bagiye Ko mu guhaguruka se biba bimeze gute no mu abantu bagiye hanze, abantu bazagenda mu Rwanda, abantu bazagenda mu bihugu bitandukanye, bazatubwire ngo ese umunsi wa mbere buriye mu ndege bumvishije bimeze gute? Ni tremblement. Batwandikira hariya muri comment, babitubwireho neza ukuntu bumvishe bimeze. Je numvishije bitoroshe, ari umunsi wa mbere numvishije bigoye guhaguruka. Uzama wumva neza neza ariho umutima neza ucikanye, ukamwongera kandi ukagera gutya ukawushitura. Umwami ukagaruka. Imana yanjye. Eh? Ndamubwira ati: "Imana, ngarurira umutima." Ntaho ndaje. Ngarurira umutima, niho tugihaguruka. Sindafata ikirere kama neza. Yongera ikamisubiza mu gitereko Nde? cyayo. Naho niho wamenyereye ingaraga naryo? Ubwo Ryamagariza. ngubwo mba ndiyandikishije, ngiye ku ishuri, ntangira kwigana n'Abanyangora n'abana bo muri Bakongo, ariko ga nyine nkihagera kurumva Zabanje kukugora. Byabanje kungora. Iringara se kugira ngo umuntu arimenye bifata igihe kingana iki? Byabanjije kungora kubera yuko hari harimo Abanyangora, harimo abana ba Bakongo. Noneho cya gihe mwicaye gusa, mugiye nko kuruhukaho gatoya, iyo bakaba bagenda mu bivugo byabo by'Ikinyangora, abandi bakavuga Igikongo, noneho ngama nibura. Ntibase. Ndangije ga noneho naje uko nagiye menyera, niko nagiye mbitora. Imyaka nahamaze nagiye mbitora. Bantu banje, mwumvishije umutumirwa wanje uko indonindo imva n'imvano y'iringara, wa wundi wavuze ngo amava n'amavuka, niko n'uyu mujyama w'umutumirwa wanje imva n'imvano yo kumenya iringara ni urugenzi rwo kubanza kugendera mu ndege, si iryo gufatafata ahangaha ayaye yakanga moyibi ry'abajura. Iwe yarumva yagishuriye indege umuntu kugezaho atera akaririmbo k'iringara karaza, kandi atarariminuza aragenda arinjira muri capitale, aho abandi muri capitale ntibakwise nk'aho uri ikirara cyangwa ngo bagufate nka mayinja. Nta bana b'Abanyamurenge we bazaba bavuga ngo bagiye ngo Kinshasa, wisange nta muntu n'umwe wakubwiye atari uyu mwana si ikirara ugeze muri Kinshasa? Oya, ntabwo bari kunyita ikirara. Bari kunyita ikirara se nari nagiye gukora uburara? Jega nari nagiye mu rugo rwo kwa Hariho ga nka ba sogokuru na ba sogokuruza Abanyamurenge benshi kuri umwisho wabo ni Goma na Kalemi, nk'Abanyabyura hari wenda nibo bazi za Rubumbashi gutyo, nabo ntawageze muri za Kinshasa. Ariko se nk'umwana mutoya wo mu myaka yawe ngo uragiye wisange neza neza hari 2000 combien? Icyo gihe sinibuka neza. Ngo wisange muri nani, hari abantu bakwibaza uriya mwana se ni gute byari byagenze, uko nta bantu bakwise bakwitegereza ngo babanze bakubazeho? Baranyitegereje kandi barambajije. Urumva ubwoko bwacu, iyo bwumva umuntu ngo yagiye ngo Bakongo, ngo yagiye Kinshasa, ngo yagiye Rubumbashi, ngo yagiye hehe, bazama bavuga ngo yari mayinja. Ngo yari mayinja. Ngo ni ba mayinja, siko baza babivuga, niko zambona nyine. Abantu birazaba ngo abantu bagiriya ngo ni ibirara, ngo ni Barahabutse. Ngo barahabutse, ngo bagiye kubana na ba mayinja. Ese ubundi mayinja ni ikintu kivuga iki? Mayinja. Hari igihe umuntu yabivuze ariko sinasobanukirwa. Mayinja ni indaya. Abanyamurenge niko babyita ngo ni mayinja, ariko ni indaya. Ariko ndumva wowe wari usanze musaza wawe, en plus wari ukiri umwana mutoya, wari ugiye ku ishuri, kandi wewe wari uvuye mu gihugu cyawe ugiye gusa muri capitale y'igihugu cyawe. Abanyamurenge tuza tureka ubuvirajo. Ubuvirajo ndumva ni bubi, nibwo bwari ko butuma mubaza ibyo bibazo byose, nk'aba bantu bo muri aya matorero y'Igahororo nimba ari no mu Bijombo na za hehe. Ubuturage ni bubi mu Banyamurenge, ntimukaza mubaza ngo se kuko urabona umuntu aragwaye, ngo se uku uragwaye kandi wamubonamo serumu, niko nkuko mwari ko mubaza uwacu nawe. Ntabwo urumva umutumirwa wanje yari agiye ku ishuri, naho niho yakubitanye n'ayo mabaku yose yo kumenya amangara n'iki. Kandi ngo Abanyamurenge, nkubwira akantu kamwe urebe, hariho Abanyamurenge batambutse imipaka itagira uko ingana kugira ngo bisange i Nairobi. Abo ntibaraba ikirara, ntibaraba ba mayinja. Mayinja ugiye kuboneka n'uwagiye muri capitale y'igihugu. Ariko none bantu b'Imana rwose, mwumvishije imva n'imvano y'umutumirwa wanje, uko urugenzi rwe rwagenze rwo kumenya iringara. Ikiganiro cy'uyu munsi rero, bene data, aho mwumva namwe mutarumva neza, mutasobanukiwe, muze kuhatubaza muri comment, nawe azaba ahari, araza kubasubiza uko ibindi cyangwa ibindi bisobanuro mushaka muramubariza pembeni. Rero mukomeze mutube hafi, mukomeze mudukunde. Mukomeze mukande hariya nyine, abatarakanda mwongere mukande, mukore like na comment na subscribe zose ndetse na sharing. Uzaza wamukubitira iwanyu, mwoherereze gutyo. Murakoze cyane, kandi urakoze nawe mutumirwa wanje. Sawa.